Hano abari Milgram ziri novoni utwambure tubiri noneho ntabwo wose nawutera mu kuboko kumwe amaboko yazarutana bisaba ko rimwe nditera hirya irindi rimwe nkaritera hino Kwihangana ni ukwihangana. nakora iki kuri ubwo buzima wa muvandimwe ubuzima ubuzima ntabwo buri mudu neza bafite ubwoba shahu njye najya muri mudu Bakorera operasiyo inshuro 10 n'imwe. Ubushobozi ko biriya bintu bisaba ubushobozi buhambaye, bisaba amafaranga, ntabwo bisaba ibindi bindi, ni amafaranga. Ubwo bushobozi bwo ko ndi kumva ari amafaranga menshi, njye ntabasha no kuba byavuye. Bo mbere ntararwara Yego. najyaga ngerageza gukora najyaga nkora mbere ntararwara ntabwo nanicaraga hasi abantu bose bashobora kumbwira ko nakora Tubahaye ikaze kuri Nkindi Family TV Show. Banyarwanda, Banyarwandakazi, abari mu Rwanda, abari mu mahanga, abavuga ikirimi cy'u Rwanda ndetse n'abavuga indimi zose zitandukanye badukurikirana, nimugire amahoro y'Imana. Turi kumwe na Mama Sheri Nyiraneza Julienne, turagusuhuje cyane. Amakuru meza ubuzima busanzwe umeze ute? Ndaho bisanzwe urebeye inyuma ni sava ariko winjiye imbere nyine bizwi na nyirabyo Urebeye inyuma ndabona uri umumama ushima Imana. Kandi uhari umuntu wakwifuza kumera nkanjye Umwe se? Ndamukomeje Wambaye neza, ugaragara neza. Mbo kwambara neza ndabikunda, kugaragara neza ndabikunda bwahoze ari ubuzima bwanjye. Yego. Nubwo ubuzima bwahinduka ariko ntabwo bwadutwaye ibyo twambaraga ndabikunda rero nkunda kureba neza nkunda kuba ndi gusa neza nibwo ubuzima bwanjye Uvuze ngo urebeye inyuma, mpita numva ko byanze bikunze noneho imbere. Ese hari umuntu ushobora kuba wamenya imbere hawe uburyo hameze, bimeze bite? Hazwi na nyiraho abandi bamenya duke Abandi bamenya duke? Nyiraho ase ashobora kuba yakirekura akabwira abantu runaka ni uko yiyumva, ko uvuze ngo urebeye inyuma. Abanyarwanda, reka mvuge Abanyarwanda benshi tureba umuntu housing nkoresheje cyangwa ishusho inyuma y'umuntu, tugahita tubona ko ibintu byemeye. Ese koko biba byaremeye cyangwa ni uko turebere inyuma bisanzwe? Bo ubundi umubwiriza niwe wavuze ngo mu buzima ntuzigere wifuza kuremera uko umuntu ameze kuko ushobora kubona umuntu inyuma yego ukifuza inyuma aho ubonye ariko imbere utazi ibyo abana nabyo uzifuze kumera nk'umuntu ariko byibura mwaganiriye gato ukamenya ubuzima bayemo nkanjye dushobora guhura mu nzira maze kwifatira ikiyobyabwenge cyanjye kufata uno mudamu kabisa arashimishije urumva ariko twahura ntaragifata ukamfutse ugapfuka musenge upfukamye hasi wambaye wahita utarasasa umukeka ibyo nashatse kuvuga wabyumvise rero njyewe ubuzima mbamo ni ubuzima ushobora kurebera inyuma ukabwifuza ariko wakinjiramo imbere nakunashiraho gatoya ugahamuka yego abantu benshi rero bajya bambona bakanibeshyaho ariko ntabirenze kuko nzi neza ko hari n'abandi babazwa kurusha uko ndi njye mpora ubuzima bwanjye bwose mpora ndibwa ubuzima bwawe bwose ubuzima ni imyaka ukuva ibaye ine imyaka ine ine ubwo ni uguhera muri 2020 uba muri iyo situation y'uburibwe gusa ntajya nduhuka ku buryo bigeraho nkiyakira nkumva nawe turi kumwe ushobora kuba uribwa ahubwo ariko ushobora kuba utabivuga niko nakira ubuzima bwawe bati buriya ushobora kuba abantu bose baribwa akaba ko wenda ari njye ubasha kubivuga urakoze cyane Nyiraneza abantu bakumenyereye kuri Mama Sheri ese kugira ngo bitangire ubwo buribwe numvise ngira ngo 2020 ese byaturutse kuki
byarizanye cyangwa ni impanuka wagize byagenze bite ko ndi kumva bisa nk'ibitangiye kunkora ku mutima ntananabyumva mbo mbere nari umudamu ushima imana nk'abandi bose yego meze neza mu buzima busanzwe byari sawa ariko nza kugira ikibazo cy'uburwayi bwo mu nda yego ntabwo ndibwa umubiri wose ndibwa igice cyo mu nda ariko uburibwe ngira mu nda bwa afekta umubiri wose nkumva na ubuzima bwose nta buzima mfite nagize uburwayi bw'amara mu nda amara arabora barabaga ntabwo ndagira igihe cyo gutanga ubwo buhamya kuri ino cano yanjye ariko numva nzabwegeranya kuko nteganya kubutanga noneho kuko noneho nzaba ndaho ninigura nigengaho nkahera ku munsi wa mbere nkavuga uko umunsi wa mbere byagenze nkajya ku munsi wa kabiri uko umunsi wa kabiri byagenze guhera kuri operasiyo nagize iya mbere kugera ku ya 11 buri operasiyo nkayivuga uko byagiye bigenda imana nagize byose bifite ibimenyetso bifite amafoto ntabwo ari ibipapiye rero ndibwa mu mara ngira ikibazo cyo kurwara amara urura runini runo rwa gorointeste abantu bize biyoroji baratumva yego hanyuma ikajya igenda ibora ariko ntumbaze ngo yaboze yabitewe n'iki ntabwo mbizi kuko no kumenya ko bibora byonyine kuko nta muntu wabyiyumvishaga twabimenye haciyemo igihe kinini cyane narababaye abantu bibaza n'iki yarwaye baramuroze bagize abantu bavuga amagambo atandukanye bamaze gucamo igihe kinini baza gusanga rugenda rubora barambaga kugera ku ishuri 11 barukatamo rugeraho rurangiraho mu nda uruguta mu nda yanjye nta rura muri rugeraho abadukurikiye banyihanganire njyewe izo nshuro 11 zose wagendaga ukorerwa operasiyo b'abaganga bambara ya mataburiye n'ibintu bipfuka mu maso bamuteye ikinya bagusinziriza bagasatura hari n'aho bageze gusatura babura inyama za hano ku mubiri basatura uruhu rwa hano ukunda rwararegutse ubu sinarya ngo mpage nk'abandi kuko umuntu ashobora kurya ukumva inda irabutse ntabwo njye byashoboka kuko mpita numva meze nk'ugiye gushanyuka ku ruhu rw'inda ubwo bisaba kurya dukeya kandi natwo tukarya urumva ntarebe n'uko maze cyane ahubwo ndiwe n'uko mu nda yanjye ihemereye kuvuga ngo mu nda yanjye uburebure ntarura mu rwanjye rusanzwe naremanywe n'imana mfitemo artificiel kumva kuko wa muntu w'imbere akomeje kubabazwa umuntu w'imbere rero nibwo ureba umuntu wabona agenda yakoze akamekapu yambaye neza uriya muntu rwose abayeho neza ariko atari yavuga ujye uba witonze kuvuga si imigani ya kinyarwanda hari abavuze ngo inkingi y'inzu imenywa na nyirayo yego ni ko ukuri abanyarwanda bari bazi guca imigani bari babizi cyane hari n'abase numvishe bavuga ngo agahinda k'inkoko kamenywa nk'icyo yatoreyemo nyine nibyo ndi gushaka kwibaza ngo ese koko izo nshuro 11 zose finaloma byagezeho banabona ko ururiya rurarwangiritse bagomba kubukuramo ari cyo gisubizo mbo ntabwo barukuriye muri imwe ahubwo cumi n'imwe babagaga barakataga ahaboze bahakata bagateranya hasigaye ahaboze bahakata bagateranya hasigaye kugera ubwo muganga bagaga bajya kwereka ubwo basanga basigayemo nka santimetero 20 za santimetero 20 zisigayemo nibwo bavuze ati turarisika nazo kuzikuramo akazabura ahantu ajya asohorera umwanda tukazabura ducumeka agapira bitabara bashyiramo agapira ubu mu myaka nk'itatu ishize nitumaga biciye hano mu rubavu njye nitumiraga mu rubavu no kwihangana uretse nyagasana ugira neza utabura uko abigenza abatanze ubwenge ni imana yabikoze ni amasengesho y'abantu yabaye hafi mbona nongeye gusubirana inzira yanjye y'inyuma kumva bitoroshye ariko reka mvuge ngo komeza wihangane komeza wihangane kandi gake gake bizagenda bimera neza numvishe umwira ngo ikiyobyabwenge cyawe ndibaza ese icyo kiyobyabwenge ni bwoko ki kigufasha iki ko hariho ibintu byinshi abantu banywa bishobora gutuma ubwonko bwawe budakora neza ese
nabuze icyo bijya bwenge fibu ninyumve nabi bataza kushakira ya umuntu cyangwa nitera twa mugo za mugo naga ibyo da numuti numuti ubasha kunyibagiza ububabare mbamo kandi ubu twatangiye nta niteye ubwo bivuze ko buri gihe runaka ugomba gufata uwo muti tureba nk'ubu yego ntabwo isigaye ushobora kukirangiza ububabare ndiho ariko urebye noneho cyakora Imana yashyizemo agatamuro pe kuko kuva mu gitondo uri kugeza saa tanu banza mpiruka kwitera mu masaa kumi n'ebyiri za mu gitondo saa kumi n'ebyiri za mu gitondo bivuze ngo rero iki kiganiro dushobora kutakira ntabwo twakirangiza ntaritera kuko umubiri wanjye iyo ukoresheje imbaraga imbaraga iyo ukoresheje imbaraga ugahatiriza ushobora kurisika kurara mu bitaro rero njye ndwara nabyo kuko ibitaro na bibayemo igihe kinini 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 mba numva ntabisubiramo niyo mpamvu njye niporoteje mbere y'uko bimbaho oke wenda bibuze kuza kuwufata none si uwo muti uba uri hafi urayigira cyangwa ujya ku bitaro kuri farumasi njya hafi yanjye kaba gahari ndi kukabona neza ndamutse fashwe ntakiyegereje kugira ngo kangereho ubwo wamaze guhambuka kaba kari aho hafi iyo periyode ibigoye uba ugezemo ibigoranye cyane cyane mbere y'uko rero dukomeza uraza kuza gufata umuti n'ubona igihe cyawo kuwufata kigeze reka ngufate si ngombwa ko nza kuwufata natangiye kubabazwa nta kibazo urabumbwira gake gake unsobanurira uburyo uwo muti ukoramo ubwoko bwawo ni bwoko ki umuti witeye uyu muti yego bawita petidine petidine irinjectable ndawutera yego ngira ngo urabona umuntu wanjye ukuntu yabaye byabaye kubera kwitera gusa ni ukubera kwitera aya maboko yabaye gutya kubera inshinge ubundi ubusanzwe nagiraga amaboko meza ananutse atabyimbye uku ikindi adasuka nguku aya mabara yagiye agenda azaho n'ay'inshinge ndabona amaboko yawe kuri inzobe ayo maboko asanzwe nk'ayahindutse byatewe n'iki ni ukubera iyi miti nyine guhora ujomba mu myaka ine mu gihe cy'imyaka ine urabona ukuboko ko kwazanye urunigi yego ndi kubibona nanjye mfite urunigi ku maboko kubera imiti kubera izo nshinge urabona hano hejuru ukuntu habyimbaga niyo amasisi wahatera ubundi yanavuze ntibizere cyo gutera hano hasi dushaka mu mutsi iyo umuntu afashe iyi miti igihe kirekire ntabwo ushobora kumugira afegitedi iradikitedi ahubwo ku mubiri ushobora kuba addicted ku buryo ushobora kumva kugeraho ukazumva umubiri ugutegeka kubana nayo nk'uko umuntu wanyweye urumogi imana ni gutabara bitaragera kuri urwo rwego banza witere rwose kamishe gumare kuko bigeze bakantera ndi umwana ndarera ubu ntabwo bari bongera kugutera kandi aho yankoresha iyo ngiye kwa muganga banira ka kandi gatoya hano aba ari miligarama ebyiri na bombe utwambure tubiri noneho ntabwo wose nawutera mu kuboko kumwe amaboko yazarutana bisaba ko rimwe nditera hirya irindi rimwe nkaritera hirya ni ukwihangana nakora iki kuri ubwo buzima buvandimwe none hari ikintu nkise nibaza mbona uri kwitera uyu muti ntabwo ushobora kuwutera ahantu hatari ahanyaho bikanaba nabyo byakugira ikibazo ntabwo byashoboka ubusanzwe nari narizeho ikiganga narwaye narakizeho mfiteho nosiyo ibijyanye n'ubuganga gusa mbere ntararwara natinyaga urushinge ku buryo n'umuntu ukuri umutera njya byarananiraga naramuteraga ariko nkakomezwa n'uko mu mutwe wanjye nashyizemo ngo
ni ukumutabara kugira ngo abeho, kuko ni namutabara ngo abeho agapfa ndababazwa n'uko apfuye kuruta uko nari mujomba akababara ariko akabaho. Iyo principe yabaga mu mutwe wanjye ndutinya ku buryo byaje kwa muganga bari gufata akagutepesi kano ka malariya bareba ngo ariko ubu rwose abana kabikamenyerwa nka keza. Ubu wabonaga ishinge ukabona ni ibintu by'ibibazo bikomeye utifuza no kwegera, ahubwo najyaga nibaza niyo ndwara narwara bakantera ubushinge. Kayibaza se indwara narwara ubu bakantera ubushinge, nawe nziza kwiretura ugasanga ndwaye noneho iyo njyewe nzitera. Kuko mbere ntaramenyera kwitara, kuko urumva kuba utinya urushinge ukarufata noneho ukajya kwijomba ni ibibazo. Nuko se sinzi ukuntu waba wiyumvise, nabanje kujya nzitinya, nazitinya nk'uku nafatwa. Abana banjye bose baje gutera inshinge. Abana bawe ufite abana bangahe? Ufite abana batatu. Ah, wow. Papa wabo arabigisha ko mbere narafatwa agahita mpamagara. Yego. Ngwino narembye byanze noneho byakomeye ngwino ntere. Ubwo akabafasha umumotari. Ntabwo nzi ko bizamara igihe kingana gutya. Akabafasha umumotari akamukora ku kazi akamuzana mu rugo. Akaza kantera yamara kontera bitongera agafata umumotari akamusubizayo agasiga asinziriye. Urumva? Yego. Noneho tuza kubura ubushobozi, tuza kurwara inza kurwara nyine ahandi ubushobozi burangira. Na ya moto yategagaje kuntera nsanze mu rugo ntiyaza kuyibona, ukabona ntago ari gukora urugendo rw'iminota 30 aje mu rugo gutera uburwayi ngo ajye akora iminota 30 kandi ari mu kazi. Urumva yasaga ameze nk'uwiyibye. Biza kubireba kugeraho nyine tubabaze dushaka igisubizo cyihuse. Umunsi umwe ndaribwa rero sasa njya kwitera ndabikubwira. Yego. Ndaribwa ndamuhamagara yanga arambwira ati ndaje ndategereza noneho bigeze ntangira gusepfura numva umwuka ugenda ukirangira. Numva umwuka ugenda ukirangira ugasanga ubundi kambyige. Urumva mfata umuti ndawuvoma, maze kuwuvoma nkagenda ntera ngenda ninjiza agashinge. Nabanje mfata umuti njomba urutoki ku ruhande ahantu ngiye gutera urushinge, ndafata ndakomeza urushinge ndufatira nkinjiza urushinge ariko urutoki rutsindajyaho ngiye kuwutera kugira ngo ne kubabara cyane. Yego. Ngize Imana mbona icyo gihe umuti ndawusunitse uragiye. Nshiragiye kuza ndabwira ngo ukire kuza niteye. Tiwibeshye. Wijombye. Uwo munsi nijomba numvise ntababaye. Ndavuga ati nta muntu uzongera kujomba ahubwo ndajya mbikora ubwo gukwira iyo kata. Ntabwo rero nari nzi ko bizafata igihe kingana gutyo ngo nijombe mirere na mirere. Numvaga nyine ari ukwitabara nzakira bikarangira sinongeye kugira uburibwe bwo kwijomba. Biza kurangira njye ngira uburibwe burenze ubwo ukora gutera urushinge, ku buryo kwitera urushinge rwitera ntari kubabara kubera uburibwe mbafite baburenze ubwo kuribwa n'urushinge. Ubwo rero maze kubimenyera. Ubwo buzima nibwo ubayemo? Yego. Guhera gutangira 2020 kugera ubu ngubu. Kandi sinzi ibindi bisigaye imbere uko ingana. Rero nibyo tuvuga ngo ubona umuntu agenda ukumva wifuje kumera nka we. Harya ninde muri ibyo wagenda ngo ubona umuntu agenda ukumva wifuje kumera nka we. Hari umuhanzi waririmbye gusa simuzi neza. Rero ndibaza ngo iyi miti witera buri munsi ku munsi ushobora gukoresha nk'imiti ingahe? Imiti ku munsi ushobora gukoresha imiti 10, ku manywa ugakoresha 5. N'igihe nyirenza biterwa n'uko naramutse ushobora kuzinduka afite inzara cyangwa afite inyota. Uko nkweye amazi ndatonekara ndaribwa, ubwo bisaba ngo nitere. Niba ndiye ibiryo ndaribwa, bisaba ngo nitere. Niba ari akantu gatoya mvuze ngo ngira ubuntu ngiye kugakora, ndabisaba ngo nitere. Yego. Kuko no kunama gutya iyo nunamye nkongera nkagaruka gutya, ndabisaba ko ndi bwitere. Kubera iki? Ntabwo amara ari mu nda artificiel bashyize mu gishaka ngo icubangane, ishaka ngo ngume hamwe gutya, kandi ntibyashoboka. Ntabwo byashoboka. Rero ushobora gukoresha nk'imiti 10 kandi turahenda. Akambure kamwe kari ku 2000. Akantu kamwe? Kamwe. Agambure kamwe kanzura kakandi kato wabonye nyine. Yego. Kagura amafaranga 2000 ku munsi. Niba nkoresha 10 ubwumva ni 20.
bya buri munsi ni minimum yo niyo navuze kuko hari igicumi nyirenze biterwa n'uko naramutse gusa rigenzi ndukava mana ufasha igifu cyanjye gifate se cyangwa kurya umubiri wanjye ufate ntugire inyota kugira ngo ubashe kuza gukoresha imiti mikeya. Ndi kumva ari urugamba rutoroshye. Urugamba rutoroshye kuko ngiye byandenze. Ndi kwibaza ese ari ngiye bibayeho. Cyagi sinzi. Hari umwana w'umukobwa uwa n'umumama kwa. N'umumama twarwanye rimwe buno burwaye. Nawe naje gutekereza ko ashobora kuba ari byo kuko ibimenyetso yapfuye afite nanjye naje kugeraho ndabigira. Yego. Umumama bitaga Antoinette. Yari afite ibimenyetso yapfuye afite byo kubyimbagana nanjye byaje kugeraho ndabigira ariko sinapfa. Bivuze ngo iyo akiza kugira uburyo akirukanka imisozi kuko nanjye yirukanse. Yagenye ntekereza ko ashobora kuba yarari kuko nawe yari afite ikibazo cyo guhora yiruka mu nda aribwa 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 aribwa. Noneho nkibaza karyenya mbyitekerezaho njyewe njyenyine. Abantu banze uriya muntu nawe yari afite ikibazo nk'icyanjye ahubwo ari ikibazo cy'uko habuze uburyo nawe ngo yiruke imisozi wenda hari nk'iyo nirutse kuko nawe iyo ubaze usanga baramubaze. Nawe hari igice nagezemo nkabyimbagana nawe yapfuye ari cyagezemo kuko nanjye icyo gihe ngeze aho mbyimba nibwo nahise njya mu Buhinde ntangiye kubyimba. Wakizi uhunye transfer yo mu Buhinde? Yego. Ntangiye kubyimbagana nibwo nanjye nageze aho ngo nibwo nagiye mu Buhinde. We rero igihe yapfuyemo njyewe nicyo nagiye mu kwivuza hanze. Mashiri ndabona ufite ubuhamya butoroshye menye ubu turi kuguca hejuru. Kuko ndi kumva twakandika ibitabo cyangwa tugafata amasaha maremare. Ndi kwibaza mu myaka ine umaranye ubu burwayi uri kumwe nabo ese ni bande bakubaye hafi? Ko ntarakomeza gato utarakomeza urareba iyo umuntu arwaye agatinda mu bitaro turamwibagirwa tukamuvaho tukagenda tukamutererana. Niki basi cyagiye kigukomeza kugira ngo aka kanya tube tubona mu mashini atwicaye iruhande rwacu? Mbo mu magambo yose uvuze kuri buri jambo njye nakoraho ubuhamya. Buriya tugiye kuvuga abatubaye hafi ntabwo ubuhamya bw'ukuntu nari mfite inshuti zantaye maze kurwara. Tumaze gusigarira inshuti zimwe zarantaye. Yego. Mbo ariko hari inshuti itarigeze imvaho. Umugabo wanjye. Umugabo wanjye ntabwo yigeze amvaho. Twaragumanye ndanabimushimira. Mbo hari n'abandi bantu byagiye bikora ku mutima bakamenya amakuru yanjye. Yego. Babona se ko tutakibona mu mashuri byagenze gute mu mashuri yagiye se yagiye hanze. Hari n'igihe cyageze bakajya babona agiye i Burayi kubera kuba mu nzu. Kubera kutaboneka. Ariko nk'umuntu wagiraga ubutwari yarampamagaraga. Ese uri he n'ibiki n'ibiki? Yagira umugisha wenda n'abandi kuvuga nkamuvugisha cyangwa se shira akaba yamwitaba. Abo bantu nabo hari abantu bagiye batuma bafite twari kubona kuri momo ukabona nk'umuntu akohereje nk'amafaranga ibihumbi 10. Ibihumbi 10 si ukumva atari imiti itanu. Ni imiti itanu. Yego. Hari n'abandi bantu bakorana n'umugabo wanjye bo bari bazi kese nyirizina uko imeze. Yego. Nabo abo bantu batubaye hafi ndabashimira. Bikwiye kubitwa mu gihe nari ndembye cyane nkeneye amaboko cyane n'ubu ndakeneye pe. N'uyu munsi ndakeneye kuko imiti ndacyayiriho ariko icyo gihe ho nari nkeneye n'ingemu isangaho nabaga ryanjye ku bitaro. Mfite ibisebe byo ku nda ariko uyu munsi nta bisebe byo ku nda mfite. Byarakize. Nawe afite ibisebe byo ku nda bambaze ejo. Hari abantu rero bagendaga batuba hafi abafashije umugabo muri serivisi bakamukorera kugira ngo abashe kundwaza kuko umugabo wanjye ntiyigeze ampa umuntu n'uyu. Niwe wakwirwarije we. Niwe warwaje do a azedi kugera n'uyu munsi yewe tukiri kumwe. Ntiyigeze atekereza n'umwe ngo avuge ngo reka fate sheri mushakire umurwaza umurwaza. Si uko nari kumubura mfite baramukazi banjye mfite bishuti zanjye ntabwo nari kubura abantu barwaza. Hari n'abazaga ye bavuga ati se waretse tukagusimbura uyu munsi ukajya mu rugo nawe ugasinzira. Ati oya ndasinzira.
ngomba kurwaza umuntu wanjye kugera ku iherezo. Muri uyu munsi rero hari igihe tubura imiti, ruva tukicara igihe ndi kuribwa nicaye ndi kurira saa sita za nijoro saa saba se nawe akabyuka akicara ariko akakuba hafi cyane akicara akicara hafi narira nawe nyine ukabona yabuze uko agira nawe akarira twanase agasenga ariko icyo gihe Imana ntibiri kose sinzi niba Imana ibiri kutwumva ariko ntekereza ko itwumva kuko ihita nyumva ntabwo mba ngeze ubu uyu munsi ni ukuri mbivanye ku mutima shiri ndamushimira ndashimira ati mu bakoranye na Ganayo nawe n'uyu munsi bagikorana bamubaye hafi n'uyu munsi kandi bambaye umufasha mute iyo ngiye mu makontrole iyo ngiye mu marandevu kabisa ntabwo ahugomba asaba uruhushya cyangwa asaba aranje uwo mukazi oya aramufasha abandi bantu ushimira hari abandi bantu bamenye vuba tumenyanye vuba bamenye situasiyo yanjye vuba cyane ndumva nta n'ukwezi kuracamo yagiye ndashimira Rwema Mbabazi Gelati yego ni platifomu ye niyo yitwa Rwema Mbabazi ariko ni ya Gelati Gelati nawe yaguriye ikintu umutima wanjye uranezerwa yego yamuriye n'abantu b'umumaro uyu munsi kuva narwara kuva 2020 telefone yanjye yari irambitse nashoboraga kumara icyumweru nta muntu urambaza gusubiza ute abantu bari baragiye ariko uyu munsi ni ukuri pe abantu barampamagara waramutse ute se wariye basi se hari ikiri kuza ese ku buryo umuntu ashobora no kumpamagara gutya kumbe ari kuvuga neza akagira ngo ni imiti agahita anyohereza amafaranga yo kugura imiti yego rero ni ukuri mbikuye ku mutima abantu twahuye kwa Rweme ndabashimiye Imana yo mu ijuru itibagirwa imirimo ku bintu mungore muri iki cyumweru no mu cyumweru gishize ndabashimiye Imana ibaha umugisha hari abantu barambuye ibiganza byabo bakama ku mafaranga Imana ishobora byose ibakubire inshuro nyinshi hari abandi bagiye bamuhamagara akambwira ngo ntacyo dufite atari ko dufite umwuka wera ugendana natwe nta feza n'izabu dufite ariko dufite isengesho twebwe turagusengera abantu baransengeye ugusubira ibyizere nanjye ndafashije hari abantu basengeye ukumva neza neza uri kuzamuka umeze nk'ukuzamuka mu cyobo umera nk'uwenda kugisoza niko numva meze muri iyi minsi kuko nari naranambutse ngezeho numva arange nk'uko Imana ngakumwe kwa Yobu nicyo bati ubundi Imana ibaho Imana yaranyibagiwe gute bimeze ariko ndashimira Imana ishimwe ko wongeye kubona imbaraga wongeye kungarura icyizere mu gitondo mbafite abantu bahamagara bakansengera saa sita mbafite abandi bahamagara bakansengera isaha yose dore nta kazi igira mba ndyamye cyangwa se nicaye mbafite umuntu banumva umuntu telefone nasona ati icara dusenge urumva se kuko hari ikintu Imana itakoze urumva nta kazi ugira irungwa bari na ryinshi gifatwa mu rugo hazaga ama ekipe menshi bakaza kuzenya urabona iyo uri muri karitsiye bari bakuzi baranditse izina runaka bafite uko bakuzi ufite icyo ufite sibyo abantu baba kugendaho nyine ukumva ko abantu ufite sosiyete ufite sosiyete ngari kuri ngo warwara bakumva ni nk'ibintu iyo ukirwara abantu bumva ejo urakira sibyo ariko noneho wababona bibaye birebire bibaye too much bamwe bakaguhinduka ati ni ibyaha byinshi sibyo bakavuga amagambo menshi abandi ati aturiya ni inkoni y'Imana iri kumukubita abandi ati buriya abanza ari ibyaha by'iwabo atari ko wenda wenda igisabo cy'Imana ni inkoni y'Imana imuri urumva iyo gifatwa ubona abantu bakigusengera bakiguzamura isengesho ariko iyo bibaye birebire bakuvaho pe bibaye karande biba basigaye bati kuri ni mureke hari none none basigaye bati uranagite wagunice no mu bantu wavuga ati nta gitekerezo ya miti ya muhindo umusaza ni nibyo ariko muri iyi minsi Imana yongeye kunyegereza abantu nanjye mbona ko ndi umuntu ubundi haraciye numva hari umuntu numva nariyanze numva nakikunda ariko muri iyi minsi nongeye kwibuka ko ndi umuntu ibaze kumara imyaka itatu wumva utari umuntu
hari igihe byageraga nijoro ntari kuribwa nkitekerezaho nkikifatanya nirusha kirya inzara ndumbwe se ndacyari ku isi ugatekereza nk'abantu twari ifite mbese runaka wambwira amakuru ya runaka sibyo yego njye bafite nimero ye ariko sinshobora kumuhamagara kubera iki nararwaye wenda se asura rimwe ndi ku bitaro sibyo abashije kusura nyuma yaho amakuru yagiye atrendinga ameze gutya amashe noneho n'ubu wakuvuga arapfuye n'uyu munsi arabazi ko n'uburyo ndi bupfe urumva ariko si uburyo ndi bupfe uko bisa kose Imana igejeje ko agenda ishimye umuntu ntafate ngo ahamagare amaze atasabigereye kuki ko duheruka rumeze gutya akanyihora ariko ajya kumva ukumva udarara yawe ati wa muntu nyine ategereje ko mutegereje ko uzapfa urumva ubu rero ndi mu mwuka abazi gukora ko n'ufite abantu aba muri Amerika barampamagara Iburayi bakampamagara Imana yangire neza Imana nindi platform noneho sigaye mbasha kwicaraho mu nzu mu mbaraga zanjye nkeya nkavuga abantu bakamenya ko nsigaye nzira iyi platform yanjye ni Family TV ni nziza cyane kandi muri iki gihe hari n'abandi bantu bari muri situation yawe njya gukora ino platform nifuje cyane kugira ahantu navugira byibura n'abantu bakamenya ko nubwo ndi mu nzu ariko ndavuga uriho ndiho sibyo yego navuga ati byibura wazana nk'ikinyamakuru kikaza kikamfatira nk'inkuru kajya nandika ibinyamakuru kuri WhatsApp ndagiye ndabata ariko n'ubundi guca ku binyamakuru by'abandi bazaza rimwe baze kabiri ariko ntibazaza igihe cyose yego kandi hari abandi bantu baba babaye byibura bashobora gusindagira bakagera kuri iwanjye kuko babonye nanjye ndi kuvuga sibyo nabo bakaba batambuka bakavugira akababaro kabo reka nkore iyanjye nicyo cyaba gikuru nyikora muri ubwo buryo duvande nanjye nzayacisha abandi bantu babaye babuze aho bavugira hari ababa babishaka ariko batashobora kubikora sibyo hari ababa babyumva banabibona ariko batazi uko bikorwa ngo iyi platform duvande uzajya abasha kuhagera nawe uzajya azavuge ibye aharuhukire ni iki cyatumye ngikora ujya ngo mbona aho uvugira urabona kuva mu nzu ukajya bari gake ndabibona cyane hari n'igihe byanga pe mureke n'uyu munsi ndi umuti wabonetse hari n'ibyo byanga kuva mu buriri bikanga karyamye bisitati ikaba yarangiye uri mu buriri uryamye utajya hanze nkaryama nkaryama ndaho ngaho gusa turi bubyuke abantu bakaba bakifuza rwanjye ariko byonyine niyo nifashe aka video k'iminota itanu kaba gahagije gashyira kuri channel na wa muntu utazi ko byakomerejwe yarimo akabimenya ntuzahwemere rero gukora kujya usuhuza abantu kuri ntuzabireke ntabwo bya kuko abantu benshi baba bakeneye kumenya amakuru ya Mama Sheri umaze kuba ikimenywa bose ku mbuga zitandukanye Mama Sheri Mama Sheri Mama Sheri umumama uhuritse umumama wabuze buri kimwe cyose kubera ikibazo cy'uburwayi rero ntuzabure no guhumuriza abandi bari muri situation yawe nibakomere nibakomere dufite Imana itabara dufite Imana irengera igitabo cya Yobu naragisomye dogera ndagisoma ngibamo ndagisoma ngezaho nduka Imana nongera nibuka za nshuti za Yobu nazo zambwiye ngo tuka Imana yawe ureke wipfire n'ubundi ntacyo ukimaze ntuzanakira kirongera kirangara kigaraba ibyiringiro uyu munsi hari umuntu ubabaye udafite kivugira njyewe ajya afata nimero yanjye ampamagare nanjye ndi mu nzu nkawe hari umuntu uri mu nzu nkanjye nk'uko ndi kandi dushobora kwisungana tukarindana kwiyahura ariko uzi ko hari situasiyo ubamo ugashaka kwiyahura ukabona ubuzima bwararangiye ukabona abantu bari gutera intambwe bari kugusiga abantu bari gukira kandi nawe wari uzi kuko udagukora nawe ushaka ubu ushaka ejo hawe hazaza kwategura neza wajya bawe bakuzana amakuru y'ahantu uryamye ukumva uriyanze ukumva wakiyahura urumva hari umuntu rero uri muri situasiyo nk'iyo ngiyo ajya mpamagara njyewe nariyakiriye bajye bampamagara nanjye tuganire mfite umumama w'umushuti wanjye uba mu Buganda twamenyanye nawe kuri YouTube ajya mpamagara ntabwo arwaye ariko ni kondisiyo z'ubuzima se yazimukoma harimo ibibazo bye by'ibite bya familize cyangwa bitandukanye noneho ndapfuye dore ko se mukoma ahubwo ati ariko urapfuye sinakubwiye inkuru yanjye nusigiye ko ntarapfa
umbura komera ntabwo upfa nkamukomeza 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 najya kumva mvura arambwiye ngo Imana ishimwe nari ngeze ku rusizi ngo reka nsubire njye kureba abana nimukomere abantu bari muri situation itandukanye nk'uko wabivuze kuri housing tumeze neza niko twatangiye ikiganiro tuvuga yego ariko mu mitima turakomeretse ariko se ibintu bikomere dufite ku mitima tubigaragaze no hanze oya mbo kubivuga rimwe na rimwe ni byiza yego biraruhura Bara mu bintu bimwe bibaho bijya bikiza depression no kuvuga bibamo iyo ugize imana ukabona umuntu ubwira kandi akakumva ni ukuri biraruhura yego kubivuga rimwe na rimwe ni byiza ariko nanone kubiceceka nabyo ntabwo ngiye mbona ari byiza guceceka inkuru yawe cyangwa situation yawe urimo ntabwo ari byiza niho hahandi havamo za depression ibintu bitandukanye niba wakwigirira nabi ukiyanga kuko hari igihe cyageze njye sinjye nkajya numva nashaka koga nkaguraga yo kujya bamanaguriraho undi gusa ko numva nashaka gukaraba ubuzima buhaze ndakaraba njyehe ndisiga njyehe ndakaraba se undi n'ubundi ubuzima ni bwa bundi bwo mu uyu munsi rero umuntu nawe uba wumva nawe ameze nkanjye yumva gukaraba ntabwo ari bukarabe ngo ajye ariko no gukaraba nabyo umubiri buri bubikeneye mujye mumpamagara munganirize mbaganirize mbakomeze njyewe ubundi nkugenda nkomeramo nubwo utarakira neza ijana ku ijana sibyo ariko nanone ntukiri muri ya kondisiyo yo kumva wihebye mbo nubwo ntarakira neza ijana ku ijana nubwo hazi igisubizo cya muganga kivuga ko nyine ubuzima ndimo uyu munsi mfite icyizere ko nshobora kuzakira sibyo ariko niyo hazi igisubizo kivuga yuko nazakira nakiyakira yego cyiza cyane nakiyakira ariko Imana iri mu ijuru yumva gusenga ntibigendereho izagize Imana izagukize kandi nizeye ntashidikanya ko Imana ikiza kandi ayo masengesho y'abantu batandukanye barimo bagenda gusengera njyewe wambwiye ikibazo cy'uburwayi bwawe nabuze ikindi nahise numva bindenze numva ishyo situation hari ikindi kintu nashatse kukubaza ariko mba ndetse reka nkikubaze nonaha kandi ukinsubize ese muri uru rugendo rwo kwivuza bagukorera operasiyo inshuro 14 ubushobozi ko biriya bintu bisaba ubushobozi buhambaye bisaba amafaranga ntabwo bisaba ibindi bindi ni amafaranga ubwo bushobozi bwo bukwiye ko ndi kumva ari amafaranga menshi ngiye ntabasha no kuba byavuye mbo mbere ntararwara najyaga ngerageza gukora najyaga nkora mbere ntararwara ntabwo nanicaraga hasi abantu bose bashobora kumbwira ko nakora amafaranga nabaga nahageze narakoraga nari mfite udufaranga dushya nari ndasevinze nari mfite utundi dukorwa runaka ushobora gutanga tukavamo amafaranga utwo n'igihe nagiye nkomeza nyenda ntanga kugera naho uyu munsi ngira si twicaye mu nzu se ubusa uyu munsi ntiwareba nk'inzu twicayemo ukibwiriza icyabaye ntabwo uyibona aba nshaka kuzashaka kuzafata kamera urumva nkereka abakunzi banjye ahantu abagukurikira kuko ntabwo bose bahagera nshaka kuzabereka inzu mbamo hari ubona umuntu yicaye agahande kamwe ukagira ngo yicaye mu ruzu runini yego nshaka kuzereka abantu banjye ahantu nzabikora kandi ngira ngo urabizi mbere ntararwara inzu nabagamo uko yari imeze ndabizi uzi uko yanganaga nta kibazo nonese ibyo byo ntabwo wabaza ngo byagenze gute kuko ntabyumvishe birivugira ntabyumvishe kuko ntabwo wakorerwa ubwo buvuzi iyo izo nshuro zose ugira ikintu usigarana nta na gito ndetse n'amadeni ajyamo hari abantu bajya bamamagara nk'umuntu yambura kuri yutube gutya ati
Abugura ntafite amafaranga arakubye yanyambuye. Ibyo kare navuze ati uragaragara neza. Uriya mugore kuki yanyambuye? Hari abantu batazi batishyura batagira gute. Kandi pe niba hari ikintu kibaho nanga mu buzima, nanga ideni, ndanabitinya kuko iyo ngufitiye ideni sinongera kukwiyereka. Mu gihe ntararyishyura njye ntabwo nakwiyereka. Ntinya ideni. Noneho rero bihomera ku ishuri kuko nibera mu nzu naho mba ndi bujye. Abantu rero bagahomera ku bunyangamugayo niba ifite mbere ntararwara, uwo nakaka ikintu ntabwo yakinyuma. Banambona no kuguha kuri kamera ata amafaranga ariko araboneka buriya. Uriya mugore usa kuriya yabura amafaranga. Rero yabona utinze kumwishyura ati nukunda mugore nzi kuyishyura. Amadeni turayafite yo niko zitasimbuka. Ariko tugenda tugabanya gake gake kuko Imana ica inzira tukagabanya. Uwo tutarageraho gihangane tuzamugeraho. Ntabwo tugambiriye kwambura pe. Kuko mu buzima nkora ntunganye igihe cyose cyakanduza ubugingo bwanjye. Kuko iyo umuntu ameze nk'uko umeze igihe icyo ari cyose abateganya kubaho cyangwa gupfa. Ibaze kubabazwa rero uri mu isi, si byo? Yego. Nta kindi bisaba kugira ngo ukizwe, ukazababazwa n'ikuzimu, kandi wagakwiye kuba warabonye igihe cyo kwitegura, ukiyeza, ukihana, ukazagenda byibura ubundi buzima bwawe busigayeho bwiteka, ukazavamo umunezerewe. Kubitegura rero bisaba gukiranuka ukiri kuri iyi si. Nanjye rero mpora nifuza ikintu cyatuma niyo habaho kugenda nakigendera nk'umukiranutsi. Umuntu ntarageraho ngo mwishyure uwo ufite igihumbi, uwo ufite bibiri, uwo ufite ijana, uwo ufite 50, uwo ufite 200. Ni ukuri ndabazirikana. Kandi buriya rega nanapfuye n'umugabo wanjye yakishyura, ese tuzapfira rimwe? Aho ngaho ntacyo ndengejeho kuko bizwi n'Imana niko dukunda kuvuga. Ariko ngenda ngabanya kugabanuka. Kandi imbere ni heza, imbere ni heza n'ejo bizagenda neza. Rero mu mashuri reka usabe ikintu kimwe ndetse ngisabire n'abantu badukurikiye. Dutegurira ubuhamya bwawe neza. Ndi kubutegura ubuhamya bwawe neza ubu tugezeho. Ngewe ngiye kubutegura mbo biriya navuze kwa Rweme ni resume, ni summary, ni resume y'ubuhamya. Ubundi ngiye nshaka gutegura ubuhamya bwa operasiyo ya mbere. Ibyo nabonye. Ngategura ubuhamya bwa operasiyo ya kabiri. Ibyo nabonye. Iya gatatu. Ibyo nabonye. Izo operasiyo kuri 11 buri mwe imwe zaba ari uzayitubwira imwe kandi uyibwire abadukurikiye. Urabidusezeranyije? Yego. Guhera ku munsi wa mbere kugera kuri 11 si byo? Kandi uzagenda ubwo ni ama episode. Ni episode. Turabyemeranyijwe? Yego. Reka tubwire abadukurikiye ko Mama Sheri agiye kuduhereza ubuhamya buri furu bwose. Rero Mama Sheri turimo tugana ku musozo w'iki kiganiro cyacu twagiranye. Imbere ya byose nanagushimira kuko uba wemeye mu mbaraga nkeya ufite ukemera kuza kuganira n'abadukurikiye. Niki wabwira abantu badukurikiye badukurikirana umunsi ku wundi? Bo ndashima cyane by'umwihariko abantu bamaze gukora subscribe. Imana ibaha umugisha byankoze ku mutima, ndabashimira cyane. Hari n'inshuti zanjye rero mufite, hari n'amagurupe mubamo, hari n'abandi batari babikora. Ndabasabye rwose munkorere subscribe kugira ngo mbashe kubona iyi miti itangoye. Ni kujya mpora kuri kamera nsaba ati noneho ya miti yarangiye. Byibura niyo mbona imiti ngabanyiriza uburibwe, bizampa icyizere cy'uko n'ejo hazaza nzaba muzima, nzakira. Hanyuma mukore like, mukore share, musharinge ibiganiro, mubishyire mu magurupe mubamo. Ni ukuri mumfashe by'umwihariko, namwe Imana izabafasha. Yego. Yego. Ndifuza gushimira abantu bagiye bambona kwa Rweme bakaza gushakisha ino channel yanjye bagakora subscribe. Mbikuye ku mutima maze kunguka abantu 2000 barenga rwose bahaye amashyi kabisa. Kandi Imana yo mu ijuru, umuhate mwageze n'ubushake n'ishyaka mwangaragarije n'urukundo, ntago njye niyo nakibagirwa, ntago Imana izabyibagirwa. Ibaho umugisha.
bikuye ku mutima ndawugasabiye kandi Imana iwubahe nta kiruta gushima. Okay, nibyo hari ikintu uvuze ngo abantu bashobora kugukenera bako bari muri situation igoranye, ese bashobora kukubona ku ihe nimero, hari n'undi muntu ushobora kuguhamagara agukeneye? Hari umuntu ushobora gukorwa ku mutima n'ubuhamya bwanjye agashaka kungurira nk'ampuri imwe ya bibiri cyangwa se eshanu bitewe n'uko yifite. Cyangwa akaba n'undi muntu ureba ibiganiro nawe ababaye ariko yumva nawe yavuga. Ewana si ngombwa kugera ubundi wamuhamagara kuri telefone na recording tukakora ikiganiro cyo kuri telefone nta kibazo. Kandi ikindi wamuhamagara kuri nimero yanjye cyangwa ukagendekera kuri WhatsApp. Nimero ngiye kuvuga iba no kuri WhatsApp ni 0 7 8 7 4 2 0 9. Yego, iyo ni nimero yoroshye. Mwanyandikira mwavugisha, iba muri mobile money rwose. Umva n'abandi limited mbona siza bikashoboka. Rero turagushimiye wowe wadukurikiranye kuhera ku munota wa mbere kugeza ku uyu munota. Imana y'amahoro iguha umugisha, kandi kudushyigikira nka Nkindi Family TV ni inkunga ikomeye. Ciao ciao, murakoze.